systeme zo ibihugu biyobowemo cyangwa systeme societe zibayemo ntabwo navuga ngo hari systeme nahagarara inyuma ngo mvuge ngo iyi ko inyinshi zamazwe kuyoborwa na politiki usibye na patriotism ariko inyinshi zamaze kwinjira mu bintu bya politiki nyine aho usanga wenda ubutegetsi buriho nta kindi bukora usibye wenda aho bita ko afite demokarasi ubutegetsi bwigarurira abaturage atari neza yabo ahubwo ukeneye kugumaho na hari igitugu naho ubutegetsi bukoresha igitugu no gushyira abaturage ku ngoyi kugira ngo nabwo bukomeze kugenda kubaho. So rero ngiye ntabwo nabwira ngo hari systeme ndi inyuma yayo ariko icyo navuga nuko ahantu ngiye ntunze property ntunze umutungo naharinda kubera ko ntunze ntafite umutungo ntafite ikintu nashaka kwihungabana cyangwa matunga umuryango wanjye icyo gihe iyo societe ndimo nubwo wenda ntajyana na butegetsi cyangwa na way of life y'iyo society nshobora kuyiprotectinga mu buryo bwo kuproteza umuryango wanjye cyangwa kuproteza ibyo nageze ngewe ku isi yose nahatura uramutse ntafite umutekano. Ikindi cya kabiri ariko byaba by'akarusho nkuye ahantu mvuga ururimi rwaho neza kubera ko mu isi n'imico y'abantu harimo kuronda icyo bita nabyita ironda rubyaki harimo kutisanga bishingiye ku mpamvu zitandukanye. Ururimi ushobora kuba utavuga ururimi rwanjye atari uko nyanza ariko ntumyisanzure kubera ko hari byinshi ubundi mu miterere y'umuntu harimo ibintu by'urwenya harimo kwishima. So iyo mutavuga ururimi rumwe rero nubwo waba uruvuga ariko udashobora hari ushobora kuba mvuga icyongereza ariko hari ibintu ntashobora kwinteractingamo. Tuvuge nk'urugero niba umunyamerika ashobora gutera joke nanjye nsanzwe mfite impano yo gusetsa ariko mutaba ntasetsa mu cyongereza kubera ko ndi limited nubwo nzi icyongereza ndi limited. So ahantu navuga ko hano hose nahatura ariko byaba byiza nka prefera ahantu hari mother language yanjye hari ururimi nisanzura. Capitalisme na socialisme hazamo na communisme ariko cyane communisme byanishwa na socialisme ukuntu. So capitalisme ngiye nyizereramo ariko ngiye wenda icyo nshaka kugira ngo mbanze nsobanure nyine kubera ko ku bantu babumva ibi bintu ari kuvuga capitalisme kubera ko Amerika ariyo gihugu gisa nk'ikiyoboye capitalisme bakumva iyo muri Amerika kandi iyo muri Amerika ntabwo kiri pure yatangiye ari pure ariko barayanduje kubera nk'iyo dutangiye mu banyemari ba kera wasa hari umunyemari wari utunze imihanda yose ya gari ya moshi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Paul Kennedy yari atunze imihanda yose ya trene muri Amerika. So ntabwo wagomba gutwara trene muri Amerika utamunyuzeho. Iyo niyo yari capitalisme nziza aho ushobora gufata imitungo yawe yose ufite bavuga ati yose ndayitanze ngiye kwinjira mu kintu kimwe wenda no uninge all highways in the United States then ushaka kugenda muri highway azanyishyura. Iyo yararangiye muri Amerika ntabwo ikibaho. Muri Amerika ni capitalisme ariko ifitwe n'ama corporation ariko nka capitalisme yo muri Dubai cyangwa Qatar ahantu bavuga ati okay Qatar wenda ntabwo ari cyane kuko Qatar they give you percentage ko ugomba kuyiha bene gihugu babo ariko wenda Dubai irani capitalisme ngiye nemera capitalisme uha amahirwe ngana abantu bose bagacompeting iyo ndayemera ariko iyo bije muri capitalisme ngiye muri United States ngiye na preferinga socialism kubera ko muri United States abakire bafata ubukire bamara gubiza amafaranga bakigarura ubutegetsi bagashyiraho regulations zisubiza abakene inyuma ku buryo umukene kugira ngo even starting a business he can't even afford a lawyer ariko uramusaba ko kugira ngo affording a business ari uko understandinga amategeko menshi wagiye umushyira mu nzira. So ibyo rero capitalism yo muri United States ngiye nayirushisha socialism ariko capitalism nk'ira ya Dubai cyangwa capitalism yo ya Amerika mu gihe cya nyuma ya independence like nk'imyaka wenda 50 cyangwa probably nation nyuma ya independence y'abanyamerika iyo capitalism ngiye nayemera.
ariko capitalism yo muri Leta Zunze za Amerika ntago njyana nayo. So umuntu wanga capitalism ukuntu mubona nk'umunebwe. Last week Supreme Court ya muri Amerika yanze icyemezo cya Biden cyo kwishyura imyenda y'abanyeshuri, student like loan. Ira cyari icyemezo cyiza, ariko urumva Biden claiming himself to be capitalist is not. Ntago ari umucapitalist kubera ko niba uri capitalist hakaba hari abanyeshuri amamiliyoni bize ku madeni bakayishyura back, wowe wagera ku butegetsi ugashaka kuvuga ati oh no, I'm paying this loan for this student. Nuko icyo gihe nirakubwiye politics is lying. Niba ashaka kwishyura yahita tubwira ati no, igihugu cyacu reka tubwire abasocialiste duha amahirwe abantu, cyangwa tube abakapitaliste umuntu ajye icyo yasinyiye agikore nk'uko kiri. N'ibyo rero nakubwiraga ko United States I don't believe in their capitalism, nta nubwo ari capitalism at all. Kuba wenda corporation izagira uruhare mu gushyiraho ubukene bw'abantu no gufata abandi kabaha opportunity cyangwa ikabakiza, byo birashoboka, ni nabyo kubwo muri Amerika niko binameze. Kubera ko impamvu wenda bivuga gutyo nemera ko corporation izibigenga, icya mbere na mbere navuga ko biterwa na nta imunyoko umuntu wese akenera kubaho neza no gukira no kuzasigira ibisekuru bye ubuzima bwiza, nubwo ataba nabazi nawe wifuza kumwuzukuruza wawe n'uwazabyara bazamera neza. So iyo ni politike rero abantu bamaze kumva cyane, barayizi ku buryo ushobora guteganyiriza kuvuga ngo niba nabikora gutya byagenda gutya na gutya. So bikavuga ngo limited kwishyira ku bantu. Nk'urugero kera, impamvu kera umuntu yavuga nko muri Amerika, navuga ko hari umuntu waririmbye ngo ubukene bw'akarande si isezerano, umurage w'ubugwari ntugira igitabo. Ariko muri Amerika biratandukanye, ushobora kugira ubukene bw'akarande rwose muri iki gihe turimo, ugakora uko ushaboye ukagira ukute, ariko kubera ko corporation hari ikintu yaguhishe amaso yawe atabona, you stay poor, ukaguma muri poverty, umwana wawe akazaba muri poverty, as long as muri family yawe nta muntu uvumbuye kiriya kintu baguhishe, ugakomeza kugendera kuri ibyo bari kuguha, ugastayinga the same. So ibyo mvuga ntago ari ubwa wenda hari abantu bafata poverty, ngiye mfata poverty nko kutabona wenda ibyo ushaka. Kugira ubukene, hari icyo bita ubukene, hari ubukire aho wifuza ibirenze bya mirenge, ariko actually icyo nge nita ubukire ni ukubona ibiri basic bisabwa kandi ukabibona bigereranyije n'ingufu wakoresheje ngo ubibone. Ibyo bikavuga ko wenda ntago navuga ngo umuntu wenda niba akora iminsi 7 kuri 7 akagura imodoka, ntago namwita umukire. Ariko niba umuntu wenda tuvuge ashobora kuvuga ati ngiye nkora amasaha ya naya, nkabona umwanya wa family yanjye, nkagira leisure, nkagira entertainment, nkagenda kwishimisha, nkabona time, akagira bafite n'imodoka imukurana hamwe ikamujyana ahandi ikenewe, namubara ngiye nk'umuntu wishoboye. Ariko umuntu niyo yaba atunze n'ubwato mu nyanja ariko akora iminsi 7 kuri 7 agakora amasaha 12 ku munsi, uwo muntu namufata nk'umukene ngiye kumufata. So rero nuvuga ngo corporation ukuntu zo zafasha abantu zikabaregulatinga, ni ukuvuga ngo umuntu ubarizwa muri corporation n'imiryango ye bahabwa information cyangwa ni na racism izamo, bahabwa opportunity. Race ngiye mvuga it's like about rich and poor. No, it's not about white and black. No, it's about rich and poor. Ari nabyo wenda biba muri Afrika kenshi ugasanga society yatangiye ari class, like social class, then ikazarangira ibaye like race, aho umukira zanga umukene gurunyungu akumva umukene ntacyo avuze, n'ahandi nyine mu bihugu wenda bidatembera. Ariko muri Amerika aho barabikavaringa nyine. Corporation niyo irregulating library, niho hari basic hambere umuntu yakora information. Corporation niyo izaza irregulating what people eat,
ibintu murya. And then ikindi corporation ikakontrola education mu gihugu, kandi education nanone mu gihugu igashingira on territories, place ahantu tuye. So akaba ahantu hari ibigo biri public bimeze neza, then ahantu ugasanga hari ikigo kiri public kiri shiri, kandi byose byo uninzwe with the same person, government yo uninzwe ibyo bintu biri. So ni icyo rero nakubwiraga, utamakinze utabreakinze your tie ngo umenye what corporation iri kugwidinga, uzaguma mu bukene. Ariko nubona mind, then uka stepping outside of your box, uzabona information. Nta shuri uzajyamo ngo bakubwire ko amafaranga ari impapuro. Ntabwo tuzi ko hari imashini idasanzwe ikora amafaranga, niko abantu benshi babizi, kandi abantu benshi ntibayabone nk'amafaranga ashobora kuva mu mpapuro zisanzwe n'izo mu kayi cyangwa impapuro wandikaho. Abantu benshi bazi ko amafaranga ni amafaranga nyine, nta muntu ujya utekereza ngo abone ko ari impapuro. Ariko abantu babisobanukirwa neza bibajije like why. Nigeze kubaza umwarimu wanjye ikibazo, ndamubaza twigaga macroeconomics, amaze se uko yaratwigishije numva by inspired n'ibintu ari kuvuga ko yarari kwigisha uburyo amafaranga y'igihugu kuba yakora yakoherezwa hanze, like ari ibintu biri sawa, like kuba amafaranga y'igihugu yakoreshwa mu gindi gihugu ni ibintu byiza, kubera ko actually abantu bo muri cya gihugu bakora akazi cya gihugu bakoresha amafaranga yacyo cyo kugaprinting, kandi kugira ngo ya mafaranga igihugu cya printing bayabone, they sell their product bavuniki instead cya gihugu cyo cya printing the money. That's why namuwaje se urabizi ko muri Kongo bakora amadolari y'amanyamerika, nta muntu n'umwe ujya wibaza ko amafaranga y'amanyamerika agera muri Kongo, kandi ibyo bintu by'impapuro byo guprinting impapuro ukazibeshyeshya abantu byaje ari ikibazo gikomeye. So muri United States hari umuntu witwa Jackson bavuze ngo he killed the banks. Wilson, Jackson is? No. Jackson is something. Jackson something. He killed the banks. Iyo ni interuro yasigaye mu mateka y'abanyamerika. Why? Kubera ko kera banks zari zo uninze their own money.